Twibereye rero mu rugo, twibereye mu gikoni cyacu, dufite igitoki kimeze neza cyane, tugiye kucyotsa nka cya kindi ujya urya mu kabari ukavuga uti ati igitoki se kimeze gute, kiraryoshye igitoki kitagiye mu mavuta menshi. Tugiye kucyotsa rwose, intungamubiri zose ni fureshi kandi nta mavuta menshi. Noneho turagisiga ikirungo ku buryo ukirya ukirya iminwa. Ndabasuhuje, mbaye ikaze kuri Hot Dufite TV yacu yizewe. Njye nitwa Isabelle Dusengimana, nkomeza kubifuriza kandi umunsi mwiza cyane, ndetse no gukora subscribe muri benshi. Dufite imbabura yacu isanzwe, twashyizeho kari agakwege gatuma umuriro cyangwa se icyo dutetse kidahura n'ariya makara. Imbabura rwose yafashwe nk'uko mubibona, kandi na cya gitoki turagifite. Icyo dukurikizaho rero ni iki? Turakurikizaho gufata cya gitoki, nta kintu tugikorera, ahubwo turagenda tukirambika kuri iyi mbabura. Tugenda tukirambika ku mbabura rwose. Tegereze igice cyo hasi gishye. Ni gishya, twubura. Ndaza kubereka agatekinike kandi dukoresha kugira ngo cya gitoki kitaza gushirira. Ibi ngibi birahagije kizeho kugira ngo bize gushya neza. Turategereza rero uruhande rwo hasi rushye, tubone kotsa n'urundi ruhande rwo hejuru. Mumeze neza ariko, ubwo nizere ko muri komateri nza kubibona mumbwira ko mumeze neza cyane. Nsuhuze cyane abantu bakurikira aho tudufite mwese n'aba muri groupe zitandukanye. Iruhande rwa si rero rwamaze gushya, twe turahindura bya bitoki. Ariko mbere yo kubihindura turateraho amazi, turanyagizaho amazi kugira ngo ibitoki byacu bitaza gushirira bitarashya, kuko bisaba kucyotsa umwanya munini kugira ngo wizere ko cya gitoki gihiye. Aha, urabona ko uruhande rumwe rwahindutse, nuko ubibona rwose. Nyuma byose turabihindura gutyo. Rumwe rwo hasi dukomeze twotse igitoki cyacu rwose kugeza agiye, n'ubundi turagenda duteraho amazi kugira ngo kitaza gushirira, kuko umuriro rwose uba ari mwinshi. Dutegereze cya gitoki gishya. Ibitoki byamaze gushya, twebwe icyo dukora turabishyira ku ruhande cyangwa se tubikureho ku mabura kugira ngo bihore. Tumara kubyarura byose turategereza bya bitoki bihore, ubundi tubitonore. Igitoki tumaze kugihisha ku mbabura kucyotsa turagitonora. Kiba ari igitoki gihiye kimeze neza cyane rwose, nk'uko mubibona rwose. Uburyo ukimanyura gutyo ukabona ko cya gitoki cyahiye. Mu gihe rero igitoki dutegereje ko gihora, dufite igitunguru cy'umutuku, tukagira sereri zimeze neza, dufite poivro, tukagira tungurusumu, tukagira na sosi tomati. Tugiye rero gutegura ikirungo, tubifata byose tukabirapa ku buryo binoga. Bya birungo tumaze kubirapa ku bantu badafite akamashini, ariko iyo ufite imashini urabisya. Tungurusumu turayirapa na rape, poivro turayirapa, igitunguru cy'umutuku turakirapa, sereri tukagenda dukata gato duto duto, ndetse na sosi tomate yo iraguma kuriya. Tugiye gutegura ikirungo cyo gusiga kuri cya gitoki. Hanyuma
kirungo uburyo tugitegura dufite agasafuriya twamaze gukumuta tugiye guteguriramo cya kirungo turashyiramo amavuta makeya yo kugira ngo ahishe kiriya gitunguru make cyane rwose kuko iki gitoki turirinda ko kiza guhura n'amavuta menshi abona ko rutukuta duke duke cyane iyo rero amavuta amaze gushya dushyiramo bya birungo byose birimo igitunguru Hano bitangira guhumura hanyuma dushyiramo n'umunyu muke tukavanga cya kirungo tunongeramo kandi sosi tomate turongeramo bitewe n'ikirungo dushaka gukora uko kingana birahagije kuko urabizi ko ikirungo kigomba nyine kuba gitukuye kuri ikirungo rwose tureke kibanze gishye kandi gifashe turagiteka ku buryo ya sosi tomate ishya neza na za sereri na puwavuro ubundi tuzimye tugikure ku ziko biri tayari rero turakurikizaho gufata cya kirungo dukoresheje akaroso tugende dusiga ku gitoki kirungo rwose gihumura n'igitoki niko kiza kuba gihumura ngira ngo urabibona niyo mpamvu twakoze cya kirungo gifashe ku buryo usiga ku gitoki rwose ukabona ko igitoki kimeze neza cyane ari nako kandi ugenda wubura uruhande rumwe kugira ngo ikirungo kidafata ku ruhande rumwe gusa gahunda ni karibu ku meza mu kanya tukiriye kigishyushye kitarakomera igitoki cyose twamaze kugisiga karibu ku meza karibu rwose gahunda rero ni ukuryoherwa ariko ukibuka ko wenda uramutse ushaka kurya igitoki kimeze gutya ushobora kongeraho ka broshete nk'aya yandi twize gukora ngira ngo murayibuka broshete twize uburyo bayotsa ku mbabura ushobora gukoresha broshete cyangwa se ugakoresha ibindi byokeje igitoki rwose ubona ko gihiye n'umwana muto yakwirira karibu rero